Muri iyo gihe cyo kuri Umugata ikintu cyambabazaga twetureshaga akaduteza papa akadukubita yadukubita tukabaho nabi no kurya bikaba ari ikibazo. Ubwo ndangije nibwo nahise mfata isaha ishuri mba ndivuyemo ubwo nahise njya muri resitora gushaka akazi. Benshi baba i Kigali ntibahavukiye, benshi iyo bahageze bahahura n'ibibazo bitandukanye, kurara hanze, kuba ku muhanda n'ibindi. Iyo utabaye intwari ngo umenye ubwenge ushiduka wagendeye ko uri kwiba, uri kunywa ibiyobyabwenge, ukisanga muri gereza. Ngeze ahantu ku igaraje numva nshatse kumenya niba barimo ari bakavukire cyangwa baravuye kure, baba bakavantara. Nsanzwe yari gukora moto, muhereza ukuboko mu matsiko mfite yo kumenya aho yavuye nuko yageze i Kigali. Yemeye kunganiriza. Kigali mpaba bwa mbere nabandi no kurara hanze, ndaje nafatiye hara kuri Yanza ndahaba Kiruhura. Umaze kuhaba niho nabandi gukorera, ndangije ndazamuka njya Nyabugogo gukora bitaga Calvados. Kera ntabwo ari vuba ahangaha. Nawe nimihura umuhe ukuboko muganira uzamwigiraho byinshi. Uku niko avuga ubuzima bwe mu ncamake. Banyita Sindikubwabo Daniel. Njyewe ni ukuvuga ngo naje mu mujyi 2002 nkora muri resitora nkorera amafaranga 1500 ku kwezi. Ndangije ubwo ngubwo narahise ikibazo cyabye nta babyeyi nari mfite, naje nta n'umuntu mpasanga n'aka kazi go muri resitora gusa. Yapfushije mama we arerwa na mukase abakura mu ishuri. Njyewe mu bupfuye nabana ko nabanje kuri amanda umwana mutoya, ntari namenya kurya, barandera tubaho gutyo gusa, nta mama afite, papa araturera gutyo tubaho mu buzima bubi. Ariko ashaka mukadata mushatse aratuvuna cyane, kwiga bikaba ikibazo. Arangije mpita nshaka akazi, vuga ati ngiye kujya mu mujyi mpiga amafaranga nari nziteza imbere. Mbanje nibwo nahise nza mu mujyi, njye mu mujyi mpita nkora n'ahantu nkora akazi k'ukwezi cy'atanu ku kwezi. Ndangije ubuzima burakomeza, mbiro nimuka ndakura. Barakubitwaga byose biturutse kuri mukazi, birangira ishuri arivuyemo. Muri iyo gihe cyo kuri Umugata ikintu cyambabazaga twetureshaga akaduteza papa akadukubita yadukubita tukabaho nabi no kurya bikaba ari ikibazo. Ubwo ndangije nibwo nahise mfata isaha ishuri mba ndivuyemo ubwo nahise njya muri resitora gushaka akazi. Kera mu mashuri mwagarukiye mu mwaka wa kangahe? Garukiye mu mwaka wa 3 primaire. Yumvaga azaba umukinnyi ukomeye w'umupira w'amaguru, ariko ubu ni umukanishi. Abifite indoto njyewe gukina umupira cyiza uko nakuze, njyewe nkunda umupira cyane, nkunda abakinnyi. Indoto yo gukina umupira nkajya kwiga nkunda n'umupira. Njyewe nkunda umupira ko najyaga kwiga cyane, ari wo nshaka nkunda cyane. Ubwo bita Jimmy Gatete nakunda. Yaje i Kigali acitse mukazi. Make naje mu mujyi kubera kubana mukadata binaniye, ndaza mu mujyi nje ndakora, ngira amahirwe mitanza nta no masanze, mbona akazi, mbonye akazi ndakora, turakorana cyane. Ngeze aho ndavuga ati akazi nta nakuza gukorera amafaranga. Ubwo nahise njye mu kabari ndakora cyane, ndangije uko ntera imbere ngenda nizigama mbonye udufaranga two gushora mu nkweto n'amasogisi ncuruje. Nabwo ntabwo mbyifuza ibyo ndimo gukora, ndavuga ati njyewe
washaka igaraje nkakora nkagenda ndeba uko ubibona ukangarika gukorera abandi nkikorera nanjye. Iminsi ya mbere y'i Kigali ntiyari imworoheye, yararaga no hanze. Kigali mpaba bwa mbere abandi no kurara hanze, ndaje nafatiye hariya kuri Yanza ndahaba Kiruhura. Umaze kuhaba niho n'abandi gukorera, ndangije ndazamuka njya Nyabugogo gukora bitaga Calvados. Kera ntabwo ari vuba aha, ndakora uko uzamuka nuko nagendaga nkura nanjye ngenda mpindura ibitekerezo, ngenda ndanira ikintu nshyireho, ngenda mpindura icyerekezo, ngenda ndanira hariya, ngenda mpindura icyerekezo. Ubwo nanjye uko ntera imbere nibwo nahise mva mu kabari mvuga ati rero reka njyewe nishakire garaje nigokane kariho gukora abandi nanjye nikorere. Ubwo nahise njyaho bijyamo biragenda, bimaze kugenda ubwo yize no gushaka kugira ngo ngire umugore ufite abana 3, 2 biga muri segonderi, undi muri primaire, uko byagiye biza. Nyuma yo gushaka umugore ibibazo byarakemutse, akunda umugore we bitabaho. Ukuntu twahuye n'umugore uko nakanikaga, kuko nagiye ngurana kubwira ukuntu bwabanje ubuzima bwose nawe nabwo ngende uko nene imbere nuko ntekereza n'ibitekerezo biza, nabyo gukomeza kubaho ngaho. Ndavuga ati kubaho ngewe ntabwo ntabishobora, ndavuga ati reka ndebe rero umukobwa niho durushinga nanjye dufatanye gukora nanjye dutera imbere twese. Ndashaka umugore turashakana, tumaze gushakana turabyara, tumaze kubyara nta n'icyo dufite cyane, twabonye nawe turanubaka kubura ko twagiye duteza twe dufatanya gukora. Ngira amahirwe n'Imana n'umugore mwiza, tubana neza, dukundana, turakora twateye imbere turanubaka. Bahani Mbabe ngiyeho bete Masaka Mbabe niho dufite abana 3, 2 biga segonderi, undi biga primaire. Naho umugore wanjye rumeta, umugore wanjye bamwita Mamadalisi, ndamukunda akora ko twateje imbere, tugakundana tugakorana neza, tugateza imbere, ukaba nta kibazo dufite, twadukomeye nta kibazo. Arakora nanjye ndakora, twese dufite akazi nta kibazo. Yifuza ko abana be bazaba abantu bakomeye. Abifuriza twisiyo bakabona akazi, nta nubwo nshaka iby'imyuga. Wambwiye ati ngiyewe n'igishotse nawe umuganga, ati ngiyewe nawe umwarimu mu nzozi ze, gutyo umwana ngiyewe yanjye kwiga gishakira cyose namurga kuri cyo buri umwana akora afite icyo ashaka. Ari n'umwe umuhungu wa mbere w'ifura arambwira ati ngiyewe ndumva naza umusirikare. Abati nushaka kuza umusirikare wego urangize uzahitamo icyo ushaka urangije kwiga. Oya icyabayeho nabwo ahubwo yageze aho ukabona nateye imbere, nuko nene imbere yageze arankunda, nuko yageze wagapfa papa agapfa, ariko n'ubundi bapfuye maze kumenya ubwenge. Papa namukundaga cyane we kuko yarankoreye cyane, nubwo byagize gutyo byose yarankundaga, gukundaga nk'abana be. Ashimishwa n'ibyo yagezeho ndetse n'abana be. Kishimisha nuko ngewe abashije gutekereza nkamenya ubwenge, ngatekereza gukora, avuga ati reka mbe mu rugo njye nihegera ubuzima bwanjye kandi bukanampira. Ana kimwe cya kimbabaza iyo mbonye abana banje dukina bambura ati mvuye mu rugo, ibyo bintu biranshimisha cyane, ari nkabegera nkataka nkabaganiriza nkagariza mama, avuga ati nuko nyine ibintu bikagenda neza. Agira inama ababaye kwihangana bagakora, bagategereza bihanganye. Ikintu nababwira rwose, nababwira ati nibihe n'iki bategereze, igihe cyose ibintu bishatse biraza. Nanjye ibintu nayibonye ntabwo nabonye n'ubuzima bubi nabayeho cyane, kuko nawe mu buzima bubi cyane mukazengereza agira ate, ariko bigeze nayo ndikorera kuko mba numva umwana wanjye atanarerwa n'undi, umwana wanjye arererwa na nyina. Arimbwe abantu bose bipfuye ago babona nk'uko nabayeho, ko bakwihangana bakabanza bakagira bakitekereza, ariko umushinga bakumenya ubwenge mbabona babera iki, ubundi bagatekereza ibyo gukora, akazi gukora kariho, ako bakiteza imbere rwose. Kuri twateye imbere twarabayeho nabi.
njyewe ushaka kuma akazi wambonera kuri nomero 079556 83 983. Next Hope TV yamuhaye ukuboko inamuha courage mu kazi ka buri munsi. Kora subscribe. Murakoze cyane. Kuyifungura urebe nugera mu rugo. Ayifungura nitonde rwose. Sasa murakoze. Sara murakoze kandi ubwo no kumbwa nanya hano nzambarebera atureke cyane twakuranye ko kimeze.